Reka tubifurize ibihe byiza, ibihe by'umugisha nshuti bakunzi mukomeje kugenda munogerwa n'ibiganiro byacu. Turabasuhuje tubahaye ikaze mu makuru agezweho, akaba rero ari amakuru tugiye kugaruka muri Repubulika na Demokarasi ya Congo. Tukaba turi buze kugaruka ku nkuru ikomeye cyane. Abanyekongo cyangwa se abaturage bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo bakomeje gushinja, ndetse yemwe n'abayobozi batavuga ubumwe n'ubutegetsi bwa Kisekedi bakomeje gushinja uwitwa Kisekedi kuba mu by'ukuri ngo asa naho iki gihugu cyamaze kwemera ko kibamo icyitwa barikanizasiyo cyangwa se gucikamo ibice. Hanyuma kandi turaza kugaruka ku basirikare 15 bamaze kwicwa cyangwa se bapfuye mu mirwano ikomeye cyane yahuje inyeshamba ndetse n'igisirikare cya Leta Congo FARDC muri rusange. N'amakuru tugiye kugarukaho njye na mugenzi wanjye Kedi. Ubu tuvugana mu by'ukuri uwitwa Dr. Denis Mukwege yamaze kugaragaza ko mu by'ukuri Kisekedi ngo iki gihugu ashobora kuba yaramaze kukigaba cyangwa se yamaze kugitanga kugira ngo mu by'ukuri cyangwa se yaramaze kwiyakira ko barikanizasiyo igomba kuba nk'ibisanzwe muri rusange. Yeah, nizo ni Dr. Denis Mukwege, umwe mu bagabo mu by'ukuri abanyepolitiki bakomeye cyane hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo magingo aya. Uyu mugabo urabyibuka neza ko ahagana muri za 2019 yaje kuba ahabwa igihembo cya Prix Nobel. Ni cya gihembo gihabwa abagabo bagiye bakora ibikorwa by'intashikirwa mu by'ukuri ku isi nzima. Uno mugabo rero nyuma y'uko mu by'ukuri witwa uyu mugabo na vango ni Nelson Mandela no yagihawe. Ni benshi bagiye babitwara gusa nyine rwose ariko agifite. Uyu mugabo rero n'umwe mu bagabo mu by'ukuri bavuga rikijyana cyangwa se bafite ijambo rikomeye muri iki gihugu cya RDC cyangwa se cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo muri rusange. Uyu mugabo rero ya mu by'ukuri yamaze guhamya ko rwose ikitwa barikanizasiyo cyangwa se igihugu cya Congo Kinshasa magingo ya ngo cyamaze kuba barikanize jene ngo abantu batumva barikanizasiyo bakabega ibyo ari byo ni kwa gucikamo kw'igihugu kabiri cyangwa se kuba mu by'ukuri hari ubutaka bumwe uduce tumwe tw'igihugu tutakibarwa ko ari utw'igihugu. Icyo ngo nicyo bisaba kongomani, ngo nicyo bisaba barikanizasiyo. Congo ifite icyo twakwita intara zigera muri 10-26. Yes. Akaba arimo kwigamba ko ngo bashaka gufata n'u Rwanda akarushyira rukaba intara ya 20. Ino propaganda cyangwa se aya makuru yavugaga cyitwa barikanizasiyo cyatangiye mu myaka nk'ibiri ishize ubwo mu by'ukuri wabonaga ko Leta ya Congo Kinshasa yamaganaga u Rwanda ivuga ko ngo rufite gahunda yo gucamwo ibice Leta ya Congo cyangwa se gufata ubutaka bwa Congo ikabukura kuri Congo nyirizina. Ejene rero zimwe mu mpamvu ngo zikomeye uno mugabo yashingiye mu by'ukuri avuga ko Congo yamaze kubicikamo ibice ngo nuko ngo muri ibi bihe cyangwa se mu duce tugiye dutandukanye by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru aho yatanze urugero muri teritwari ya Rucuro ndetse na Masisi yewe na Nyiragongo ngo ntago bikiri mu bugenzuzi bwa FARDC ubwo n'igisirikare cya Leta ya Congo muri rusange. Ntago bikiri mu bugenzuzi usibye ibi bice wenda avuga ko ubona ko ngo biyowe n'umuryango wa EAC cyangwa se n'ibihugu bya EAC ndetse n'ingabo zigiye zitandukanye harimo ngo n'inyeshamba izi za Mventura n'indi mitwe ubona ko mu by'ukuri we arahamye neza adashidikanya ko bisa no witwa Kisekedi ngo yamaze no kumanika ko Kedi nkubutse ko n'ikindi wenda tongereyemo wibuka ko ibi bice bamaze kubikura mu bazatora umukuru w'igihugu mu by'ukuri kuri liste. Yes. Ubu kiva amajyaruguru ntago irimo ndetse n'iy'amajyepfo niba nibuka neza n'iy'amajyepfo ntago bagomba kuzatora umuyobozi mu by'ukuri w'igihugu mu matora agomba kuba mu mpera z'uyu mwaka. Ibi byose rero Denis Mukwege akagenda arushaho kwemeza ko rwose iyi ntara yamaze cyangwa se iyi barikanizasiyo yamaze gukorwa ariko noneho akayitereka ku mutwe wa Leta ya Kisekedi aho kuyitereka nk'uko bisanzwe ko abakongomani tumenyere ko ibintu byose babitereka ku gihugu cy'u Rwanda. Magingo yabyo biravuga ko rwose ngo yamaze kwerura avuga ko Congo ariyo ibiri inyuma cyangwa se abategetsi bakiriya gihugu. Eje niyo ngira ngo witwa Denis Mukwege yakomeje anavuga ko kandi kuba ubugenzuzi bwa Leta ya Congo muri ibi bice nta buhari ngo birashima ngo ahubwo ngo hakaba hibereyeho ubugenzuzi bwa EAC ngira ngo murabizi neza ko ingabo za East African Community magingo aya nizo ziri kubarizwa muri turiya duce yewe niza M23 ngo ibyo ni ikimenyetso simusiga by'uko Leta ya Congo yamaze kurekura muri ya butaka mu by'ukuri. Yamaze kurekura rwose bitewe n'ibyo bagenda babona aba bakongomani cyangwa se aba banyagihugu harimo uyu mugabo rwose wagize aho abishyira ariko Kedi hasi haraho uribuze kugera ugasanga ku uyu mugabo nawe afite gahunda yo kwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu. Ya ni umugabo mu by'ukuri guhatana bikomeye cyane abenshi ndetse no mu basesenguzi mu bya politiki ngaba batuye umugabo ashobora kuba arimo kubikora yigiza nk'anashaka kugira ngo
agira ate mu byukuri abeza y'igikundiro yaci intege abakunda kisekedi babashe kumwerekera abashe mu byukuri gusa nahayo bya abakongomani ku muri matora ateganyijwe jomba ni mu kwezi kwa 12/2023 eje nero uno mu docteur mukwega mu byukuri yanakomeje avuga ko ngo leta ya Kongo Kinshasa binyuriye mu ngabo zawe FARDC ngo nta burenganzira busesuye zifite bwo kuba bajya muri kwa Beni aho ngo za Ituri n'ahandi mu byukuri za majyaruguru za kiza aha muri za Masisi territoire ya Masisi rucuro na Nyiragongo aho hose ngo n'ahandi hari imitwe yitwaje intwaro nyine aho ngo yavugaga wavugaga ari za MVetura na za ADF eje no mugabo yabona ibyo bintu byose biri kuba kavuga ati nyamara Kisekedi yadushize ku kiranguzo rwose uraza kumva muri inkuru baravuga ko nubundi tusanzwe tunabizi by the way ntabwo Sadek Eyase yimini aho Eyase iri ntabwo abasirikare ba FARDC bemere kuhagera wibuke ko MVetura yababwiye ko batemere gukandagira mu bice MVetura Eyase irimo bashinjwa kuba ngo bashobora kuba bahagera ngo bagahohotera abaturage ibaze ngo kuba uri umusirikare w'igihugu cyangwa se uri umurwanyi w'igihugu bakakubwira ko mu byukuri ngo nuhagera wahohotera abaturage ni ibintu bisa nari ibintu bigahitse cyane kuba na Kisekedi yaremeye mu byukuri iyi mitego ubona ko nubundi ari nito inari ari nayituma abasesenguzi bya politiki babashinja kuba mu byukuri igihugu yaramaze kukemera ikitwa barikanizasiyo uno mugabo ari mu byukuri yongeyeho ngo atari muri Kivu y'Amajyaruguru gusa ibi ngibi byabaye ahubwo ngo no muri Sud Kivu ngo ni muri Kivu y'Amajyepfo naho ngo maginga ya ngo uhere ngo mu kibaya cya Rusizi ngo naho hari ingabo nyinshi z'abarundi n'indi mitwe yitwaje intwaro ahangaha mu byukuri ngakomeza avuga ko rwose ibi ngibi byose bigera biganisha kukuba inoleta ya Kongo yamaze gushika mwibice kuko niba no muri Sud Kivu abakongomani cyangwa se abasirikare ba Kongo bwabo nta cyangwa se bira bice batari kubikandagiramo ahubwo bikaba birimo ingabo z'u Burundi n'izindi nyeshamba inacyo umuntu ikindi kizibiti cyerekana ko Kisekedi nyine yamaze kubirangiza byose ahangaha yageze ati mu magambo ye iki gihugu cyacu cyamaze gucikamo ibice byinshi cyo bita barikanizasiyo ngo ingabo z'u Burundi n'imitwe yitwaje intwaro nibo bagenzura ibibaya byose cyane cyane kiba cya Rusizi ngo naho ingabo za EASA zirimo n'iza Kenya yewe n'iza Uganda ngo zikagenzura uduce twa Rucuru ndetse na Masisi General ngo yakomeje avuga ko ubu ingabo za Republika y'Amasa ya Kongo maginga FARDC ngo nta bugenzuzi zisigaranye muri bice byose ntabwo rwose zisa nabamaze kumanika amaboko yamennye umuceri rwose byose yavuze nubwo babeshye rwose ati ni tiku ni ishari niki ariko umugabo byavuze utubigarutse ku rundi ruhande wakumva kare asa naho ni ukuri kuko tumaze igihe twumva n'uyu mugi wagomba bwawo waranyanyagijwe ingabo zigeze zitandukanye zirimo abacancuro zirimo abo bazarendo bagiye batandukanye yewe nizi ingabo z'abarundi maginga sinzi amasezerano uko uyu mugabo ari kuyakora niba ari umugabo mu byukuri ushobora kwemera ko ingabo zihezwa mu bice haba muri za Ituri ntabwo bisanzura muri Kivu y'Amajyaruguru naho nuko navuga ko mu byukuri ntabwo ibintu bimeze neza uyu Dr. Mukwegero Eugene akaba yakomeje avuga ko rwose intambara abanyekongo bari kurwana maginga ngira komeye kurusha uko babayibwira ngo kuko ngo bafite abanzi benshi bakikije hirya no hino basaba rongo guhagurukira icyarimwe ngo bakarwanya abanzi babo Mr. Eugene urumva ko ntabwo byoroshye yabe namba ibyahara muri Kongo ya ntabwo byoroshye nakanagato kebyinkundi ari naho mu byukuri ngo basoje bavuga ko ngo ari ubujyo bwo kwigizaho amajwi kugira ngo arebe ko nyina yashinde rwose ejo bundi hanyuma kandi ndabona rwose tugiye kuri page ya kabiri duhinduye page ya kabiri tugarutse kuri basirikare bagera muri 15 baje kuhasiga ubuzima ni mu mirwano yahuzaga imitwe inyeshyamba ndetse n'igisirikare cya leta Kongo FARDC ni imirwano ikomeye cyane ariko none ntabwo kuri inshuro ari MVetura ntanubwo yari n'izindi mitwe ikomeye cyane cyangwa se hano muri Kivu y'Amajyepfo n'Amajyaruguru ahubwo ni ibindi byabere mu yindi ntara twavuga ko inaturanye n'umujyi wa Kinshasa si ubwa mbere barwanye aba bamabondo ntabwo ari ubwa mbere bahanganyemo na FARDC ntabwo ari ubwa mbere barwanye na FARDC kuko no mu kwezi kwashyize nabwo hava gukozanyaho na FARDC n'abasirikare 15 bo mu karere ka 11 ka gisirikare nyine ke ka gisirikare ka kiragisirikare cya Repubulika
y'Uburundi yarana demokrasi ya Kongo Mr. Eugene bivuga ko ngo barwanye cyangwa se batakarije ubuzima mu mirwano yabahuje n'izinyeshyamba zo mu bwoko bw'abamabondo Eugene rero ibi bikaba byarabaye ku munsi wejo ku cyumweru ku itariki ya 17 Nzeri mu mudugudu ngo wa Mulosi uherereye hagati ya Kabuba yewe na Bacongo muri territoire ya Kenge aho ngo akaba ari mu ntara ya Kwango urumva ko mu byukuri n'uduce tutamenyerewe ngiraga abantu bazi utuduce twa Nyiragongo yewe n'utuduce twa Sidikivu nago bamenyereye izi ntara za hakurya cyangwa se za kureyo muri Kongo eje ne rero urumva ko FARDC yahatakaje abasirikare benshi cyane bapfiriye benshi cyane kandi urumva ko ni indi ntara byafashe indi ntara bivuze ngo mu byukuri intara zose buramona ko muri Kongo bikomeje kugenda biba bibi hano muri Republika Demokarasi ubu twari tuzi ko imirwano beraga muri Kivu Amajyepfo muri Ituri ndetse na Kivu Amajyaruguru urumva none byakongeje intara ya kane bigiye no mu iyo ntara mu byukuri yegereye Kongo Kinshasa eje rero aya makuru yatanzwe kuri uyu wa mbere ku itariki ya 18 Nzeri yatanzwe n'uwitwa Adelard Ngisi uyu ngo numuvugizi wa guverinoma y'intara ya Kwango Kongo rero ukuntu yoborwamo ngiye bijya binacanga buriya ngo buri ntara urugero nk'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ibifite umuvugizi ikagira guverineri ibintu nk'ibyo ngo kandi akabamo na numuvugizi w'intara wa gisirikare ibintu tutamenyere ko hano mu Rwanda twakumva ari intara ifite umuvugizi niba ari igihugu kinyine mu by'ukuri simbizi ibyo rero mu by'ukuri Eugene uyu mugambo yatangaje ko iyi mirwano yabaye ngo yaguyemo abasirikare 15 cyakora cyungo ku ruhande rw'inyeshyamba haje batatu nabo ngo bapfuye eske zingabo za Kongo ziri kwicwamo n'inyeshyamba bene aka kageni hari baguye murambo usiyo mpamvu ari kwitiza bacacuru ahari wasanga bavuye murambushi ntawamenya mu byukuri hanyuma aya makuru turugukesha mu byukuri iyi radio ya Okapini radio ya Monisco ikorera hariya muri Kongo mu byukuri n'ubusanzwe yatangaje ko ngo iyi ari imibare y'agateganyo urumva Adelari Nkusi rero mu nk'isi urumva ngo yongeye ko mu midugudu yose hafi yegereye aka gace kabere imirwano abaturage ngo bahunze n'ubundi ahantu habereye imirwano icyo kigomba gukurikiraho abaturage bo bafunyamo bagahunga bakava hafi rero ngo akaba yasoje mu byukuri Eugene asaba guverinoma ko yabafasha rwose kuza kubafasha kuba ikabamururaho izi nyeshyamba zabashe kuba mu byukuri zibigabira mu byukuri ibyo muri Kongo kari danje ibyo muri Kongo bikomeje kuba gatera hanyuma Eugene witwa Lieutenant Colonel Higiro ni hano mu Rwanda nawe hari diskuru yafashe mu majyaruguru y'igihugu cyacu cy'u Rwanda ikomeye cyane ni diskuru yavuga ko rwose ngo abantu aba bagabo yise ngo ni inzererezi z'abanyamahanga abagabo mu byukuri bakaba ari bamwe ngo bacuruza utuntu tudafatika hari ngo abatanga imiti y'akanyabugabo ngo babantu bamamaza imiti y'akanyabugabo na babantu bayicuruza kongera babantu batembeza inkweto ngo zitarenze 10 ku nkoni yewe n'imikandara abarongo biriye ngo ni nk'ubuzunguzayi ntabwo yabagaragaje ntabwo yavuze neza reka dukote ariko twa ubwo namwe murabiza abantu bacuruza inkweto zitarenze 10 ku nkoni ngo bambaye imyenda yarumbiye n'imyenda yarumbiye aba nabo barazwi rero ngo ibyo ngo abaturage b'u Rwanda batakora niyo baraciye abazunguzayi usinzi nk'impamvu abandi bo babarika mu by'ukuri ntibikwe kuba birukanye mu gihugu ariko none bashinga ngamaduka cyangwa se amabutike bajya basangamo hanyuma leta igire nicyo ibasaba kubijyanye n'imisoro nk'abandi aho gukomeza gukorera muri ubwo buryo ibiro byatangajwe n'umuyobozi w'inkera gutabara mu ntara y'amajyaruguru y'u Rwanda uwo bitangwa na Lieutenant Colonel Higiro Viani yasabye ko abanyamahanga yisinzererezi mu byukuri ngo babunza ibicuruzwa mu Rwanda kandi bitemewe ngo bagomba gufatwa Lieutenant Colonel mu byukuri uyu musirikare wo mu ngabo z'u Rwanda waganirizaga abaturage bo mu karere ka Musanze by'umwihariko yavuze ko aba banyamahanga bazwi bacuruza imiti bavuga ko iyongera akanyabugabo abagabo ngira ngo bamaze kugwira Eugene ngo ibintu byeto Rwanda itemera bamaze kubigarukaho aho mu ijambo rye yagize ati tumaze iminsi duhura urumva n'abantu b'inzererezi z'abanyamahanga nk'inzererezi z'abanyamahanga zabinjiyemo hano zirirwa zicuruza imiti zibabwira ko zitanga imiti yongera akanyabugabo ndetse ngo mbese ntimubazi yababajije ubwo yagezaga kuri iyo nteko ubwo yagezaga ijambo kuri abaturage ati se ntabwo mubazi ngati zirirwa zitanga imiti hano ngo ituma abantu babyara ngo bakirirwa bagendana inkweto ku ntugu ku rutugu urumva ngo mu by'ukuri ngo wabireba ugasanga
bahora ngo bagendana ingweto 10 mu byukuri amazo kubigarukaho yuko bagendana ingweto zitarenze 10 ku rutugu urumva ngibi rero ngo mu Rwanda nago byemewe nibuka kacu abazungu zayi ku mugani baraciwe cyangwa bataramu bo bafite ukuntu rwose bakata umasoko bakata umuhanda bakagata mu tubari bafite ziravweto ku rutugu bambaye ya myenda yarumbiye ariko none ntihagira umuntu bavugaho akamakuru numvise ngo nuko bagira amarozi ya danje ntago amenye ngo namaroze ntago nje ntago nabihamya ahubwo icyo nzi cyo nuko ngo ushobora kubashyira nko mu modoka rwose ngo ntazira panda gare ntivahire sinzi rero mu byukuri ngo bafite ibiro bingana bite ariko sinzi niba nyine si nta wabimenya nyine reka tubitege amaso turebe ikizakurikiraho muri ibi bikorwa hanyuma ejene uyu musirikare nkuko mu byukuri byumvikana mu mashusho mu byukuri yafashwe n'umunyamakuru mugenzi wacu yakomeje agira ati mwabamenye abo bantu nyine twavuga yavugaga ati murabazi babandi birirwa bakenyeye rumbiya amarumbiya abo ntabwo tubemera ati mu Rwanda ntabwo tubemera ubu rero nabo baturaza kubafatira ingamba urumva ngaho mubabonye muze muhita mumenyesha abayobozi aho yakemuye ngo ni ufite ingozi upangisha ngo akabapangishije iwabo ugerageze utangira amakuru ku gihe by'umwihariko yavuze ko n'abayobozi b'imidugudu ngo bagomba kuba gufata iya mbere kubimenyesha izi nzego zige zitandukanye ndetse na Koloneli Higiro Eugene rero yavuze ko bitumvikana ukuntu abantu bambara rumbiya bakomeza kubunza ibicuruzwa kandi abanyarwanda batabyemerewe ntabwo twabemerera habe na gato ati kuko abanyarwanda muri rusange bo bamaze kubyumva cyane ko ikintu kitwa umuzunguzayi Eugene ngo ntabwo cyemerewe Eugene biraza kugenda bite ko nabonye umubare w'aba bantu wagwiriye muri iki gihugu ya sinzi ibyo bari buze gukora ariko nyine iyo bahaguruka ibintu none se baba benshi kurusha abazunguzayi bari bariho uko nubundi bahagaritse abazunguza ubwo niko ari buze kubabigenza ubwo bari buze kubashakira amasoko cyangwa se bafungura amaduka bacuruze batangire basange batange uyu musoro nyine nkuko inzego zibivuga aba bantu rero bacuruza imiti bo rwose bakaza bakabeshabesha abantu bakimpusha rwose bakorere muri iki gihugu ngo nayo bitabaye aho mumubonye mutangira amakuru ku gihe abantu bacuruza bambaye izurumbiya batwaye inkweto ku rutugu abantu bacuruza imiti ngo yakanyabugabo rwose ibyo by'imiti yakanyabugabo Eugene nitabwo byo ngo nivura inyatsi ibi byo bimaze gukama ibi byo rwose bimaze amafaranga y'abaturage barayamaze barakubesha ngo urwaye ngo za amibe rwose ntazo ufite bakaguha imiti ubwo imiti kakongera n'ibindi birwara ni umusirikare ukomeye cyane leta na colonel hari mu majyaruguru Rwanda yatanze dernier avertissement yuko rwose uwo barongera gufata mu byukuri ibiri buze kumubaho ngo nimubibabaze nuko muta muri yombi nuko nushira mu akajwiga rwose bakagutambikana yatari jeune ndiye gutwaseza ngabunda makuru iyo nakagaruka dusezerana cyangwa se dushimira abakunzi bacu reka dushimire abantu badukurikiye abatarasubscribe nyine mu bikore kugira ngo tuzajye tubana amakuru ajya atandukanye ciao ciao.